nabonye bavuga ko yewe ntegura umukobwa wanjye kuzayobora igihugu, ariko jye uwanteguye ninde? Banze mbabaze rero. Hanyuma ariko ndababwira n'ibindi. Yewe wanteguye ninde? Ntabwo nateguwe na data, ntabwo nateguwe na ni mwebwe. Kwanza mpora nababwira, mwagezaho mukansezerera ngewe ko nanjye, ariko singiye kuvuga ngo nanjye nkaba nkamwe, oya, ntabwo nzaba nkamwe. Ndabyanze rwose ibyo ngibyo. Ntabwo nzabaho uko ndiho, uko nshaka, ni kuba kubi kube kubi, ni kuba kwiza. Ubwo nibiba bibi nzabyishyura, niba byiza nzajya. So ibyo ariko nabitwaye rightly, ariko kubera ko bindeba ndavuga nti reka nzabikoreho comment gusa mu bantu mbe mbirangije. Ariko ikindi, hari igihe ari umuryango wanjye, ari abana banjye, ni abanyarwanda nk'abandi. Bazabeho uko abanyarwanda babayeho, babeho uko babayeho mu buryo bwa buri munsi. Buriya abana banjye babiri bamaze kujya mu gisirikare. Nashatse ko bajyamo ari batatu kuko bafite ari abahungu, ariko umwe arananira avuga ko atabishaka. Bombi narabegereye ndabinginga, nabwo ariko mwebwe shaho. Ariko impamvu nayo nayibabwiraga. Naga mbaganirira amateka y'ibintu twanyuzemo n'abandi bose bakiri batoya, n'iki igihugu cyacu. Nabwo ariko mwebwe uruhare rwanyu ruzaba uruhe? Maze nkahora nibuka, hari amateka nibuka y'umubyeyi umwe wazanyakivara ahantu muri Ankore abanyarwanda babaga. Umusaza yohereje abana be 4 baza ku rugamba, bose bagwa ku rugamba. Hanyuma baje kumubikira abana be, ahamagara uwa 5 wari usigaye. Yari yashoye inka, yagiye agarutse aramuhamagara ati sha, ati bakuru bawe bakubwiye ko baguye ku rugamba. Umwana yari atarabimenya. Undi aramubwira ati rero kuva iyi saha fata inzira ugenda usanga abandi aho bakuru bawe baguye. Iyo story ndayibuka, iteka iza mu mutwe. Ubwo rero nabwiraga aba bana banjye, ntabwo ari uko mwebwe aya mateka yose mpora mbabwira n'iki. Bamwe nababwiraga bakiri batoya, umwe aza kumbwira ngo daddy, ngo ariko ngo those are horror stories. Niho kuvuga ngo ibyo bintu ni biteye ubwoba. Ariko uko bagenda bakura nkakomeza mbaha dozi. Okay, so bamaze gukura abahungu ndababwira 2 rwose bo barabikunda, barabishaka ko bazajyayo. Undi niwe wavuze yabigiyemo, ntabwo atari ko njye ntabwo bijyanye nuko numva nshaka kumera. Ndamubwira nti nawe kora ibyo ushaka
niba udashaka kubijyamo kora ibyo ushaka. Namwe se urashaka gukora iki? Ati yewe, ati ndashaka gukora amafaranga. Ati nindangiza kwiga nzajya muri bizinesi. Aranyurira yambwira ngo mwebwe ngo n'abo basore bandi barumuna be, ati kubera ko icyo gihe muzaba muri mu bindi, ati nzabatunga. Ati ndashaka kuzabatunga, ati reka njye muri ibyo, mwe mujye mu byo mushaka namwe, ati uzabona. So babiri bajya mu gisirikare, ndetse nari nabanje kubabuza ndababwira ngo babanze bige, bari barangije digiri ya mbere, babwira ngo bakore masters, hanyuma muzabone. Baravuga ngo ya bareka babanze bajye bakiri bato, twabwiwe ko mu gisirikare habamo no kwiga, ati dushobora gukorera izo masters mu gisirikare. Ndabemerera, kandi numvise wakurikira inzira nanyuzemo nubwo irimo ibibazo byinshi ntacyo byaba bitwaye. So ariko rero icyo mvuga ni ukuvuga ngo nababwiraga, ariko abana b'abandi twose twakuranye, twarwanye ku rugamba n'iki, namwe ntacyo. So kuvuga ngo umwana w'umunyarwanda uwo ari we wese, harimo n'abanjye, akwiye kuba icyo ashaka kuba, agakora icyo ashaka kuba. Icyo mvuga rero ni uko uwo mukobwa ngo azagira perezida, ntabwo nagira umuntu perezida, ntibibaho, ntabwo byakunda, wenda nawe ntanabishaka. Ibyo ubwo ni politiki iri aho ikwiye kujya muri puberi gusa, nta handi yajya. So nagira ngo ngende soza mbabwira ko dukwiye kuba dufite politiki ifite purpose, ifite vision, ifite commitment, ariko n'abantu batubonamo, natwe tubonanamo, nkakureba nkabonamo, ukandeba ukayimbonamo, bikareka byo kuba kubeshyana, ntaho bigera. Intambara zindi za buri munsi ndizera ko Nduhungire yaba yazibabwiye ibya Kongo hakurya n'iby'iki, ntabwo wabibanyuriyemo. Hari icyo utavuze nababwira, hari icyo wumva wasize inyuma nabanyuriramo. Nta by'amasezerano, politike yabyo muri rusange niyo abantu bakwiye kumenya. N'iby'amasezerano ni ibintu biri aho, birimo uburiganya bwinshi n'iki, ariko nizere ko bababwiye ko muri ibi byose dukora, tuvuga, tubana n'abandi, turwana n'abandi, twaciye umurongo kera uvuga ngo igihungabanya u Rwanda cyo ntabwo twakihanganira. U Rwanda, ubuzima bwacu ko dushaka kubaho, is something we shall live for or die for. So there are no two ways about it. Ibindi reka nzabivuga ubundi, muzongere mugire indi nama vuba bidatinze cyane. Murakoze cyane rero.